Ah, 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 ah
ahubwo umwana we nago twagarukanye buriya nyine icyo nje gukora nyine nimbona giciyemo umwana nzajya kumuzana nizere ko icyuje gukora none atari amahane n'intambara cyangwa njewe nakomeza kubigirana njewe ibintu nagiye mbona ukora ibintu byo gukora fight ku mugabo wawe ukamwandagaza ukamuvuga nabo ukamujugunya hirya no hino ukamucisha hirya no hino mbabari oya nese ubwo umugabo wanjye naramwandagaje mugabo ahubwo si no kumwandaguza namuteje abantu wapi Jahatari ndetse yanavugaga nibyo nubwo nyine yasubiye inyuma akavuga ngo nagari ibyo ako ibyo navuze nibyo kandi byaravugwaga ko ari wowe wananiranye ari wowe udashobotse ari wowe utihesha agaciro ndetse nagahisha umuryango ndetse umuntu yananirana agahita afata umwanzuro wo kwigira mu cyaro ya agumye mu mujyi wa Kigali ushobora kubona Kigali byanze ushobora kubona Kigali byanze ukaba ati nge rero ahantu hazima nesenya reka mubaze urabona shaje wowe se ushushingiye ku cyumba z'icyo kibazo kuberanye nuvuze ngo hari igihe umuntu ya abona ngo ibintu byanze ngakaye nago ari byo byanjyanye ahubwo nge numvishe ari nyine nge mbishatse nshaka kujya gutuza mu rugo kuko nari maze iminsi numva mu mutwe nanone ngiye gusara none wo gusara na muntu undoze njewe iyo nganira n'umugabo wawe ambwira ko ari wowe udashobotse n'ubu saracyabikubwira ambwira ko ari wowe udashobotse ambwira ko wamunaniye ambwira ko utabushaka kumwumva ambwira ko ibintu byawe byose ari ukwigira mu bagabo mu bandi bagabo siriyasi ase ndakubeshyira niwe yabivuze niwe yabivuze ntose we ntubyiziho ngo njye njye mu bagabo yaribeshye nange yaba mbajyamo nago mba narasubiye mu cyaro wayishobora kubona hano Kigali babaye bake abatereka njye kubahigira mu cyaro mu cyaro zo wabakuraye neza mu cyaro wabakuraye bava mu murima neza umuntu yaba yavuye gukorera 700 akaguha 700 ubwo urumva we yajya yabyikigwa sengisi agasagura desa aha ntabwo byakunda byarutwa nyine ukaguma mu mujyi wa Kigali kuko mu mujyi wa Kigali nimba uvuze gutya ngo abagabo yakubwiye ko aribo bantu unze mva uzari bo batunze uzukuntu nabasa wawusu nabo batunze se baba basa nabi ngo ngo iki abagabo ba Kigali bagutunze sheri uburi ku cyangwa rero buriya bigeze bagutunga nago bigeze nge bantu cyangwa barabikoze wapi hapi nago bigeze banunganye ako nyine nko muri karitsiye nari ntuyemo najyaga mbibona abantu nyine babayeho neza hari n'umuntu yigeze kubimbwa ndamakanira arakubwira ati ngenda ashaka kukwitaho kurusha umugabo wakwitaho oya no nyine ni umuntu yabimbwiye mushuti wanjye we yabimbwiye nyine ngafite abantu nyine banyitaho namugatirira kugira ngo ngendere muri ibyo abagabo bose abagabo bose kimwe uwagutaye bwa mbere n'uwa kabiri yawe yagute hita mvuga ati oya nimba byanze reka nigire mu rugo nde negera umuryango wanjye pfukame mbasaba imbabazi ahubwo niyo nshaka ko tuza kugera kubera ko ibitendo wakoreye muri uyu mujyi wa Kigali ni byinshi warasaze wihakana famiye yawe unywa inzoga unyashya rero nanjye ntabwo yari njye navuga ko yarinde kanjye narakubazaga akavuga ngo mingi niyo mico yanjye nizo behaviors zanjye n'ibiki n'ibiki ako nyawe urabona natarahindutse wenda mu minsi ishize ushobora kuba warahindutse mu minsi hari hashize amezi angahe menshi cyane tutabonana nuko rero rero ibyo mwari munziho byose byararangiye ubu twiteze Sharon mushya ubu ndi mushya ubwo se urabona nagarutse ndi Sharon wundi ubu ni mushya none se Sharon wihakanye famiye yawe wanga kujya mu bukwe yaranambabariye wanga nyine nibyo ndi kugira nkubaze wanga kujya mu bukwe bwa mukuru wawe wowe ubwawe ukigera mu rugo ukigera muri famiye yawe bakwakiriye bate shanya uzi tugiye muri izo sitori umva ozi
byatuma tukarara tukabyuka turi hano nibyo ngibyo nibyo ngira nkunganirize umbwire njye abantu badukurikirana bakeneye kumenya shavura nuko utaruhari uburyo bakwakiriye uburyo bagufashe nk'umwana w'ikirara wari wagiye gusa ikintu cyo nagize iyo nagera mama bari banyishe pe seriye nyine byagenze bite bari banyishe noneho mukuru wanjye nanze gutahira ubu shanya wabyihoreye nyine mbwira ngiye tubwire kuntu byagenze kigerayo bakubwiye mu marembo we naragiye nyine nuko nagiye no mu rugo natabibabwira kuko iyo mbibabwira umva nari gusanga ba dadi bakwiteguye nahageze nahageze nko mu masaha 8 nari gusanga baryaza reka reka uri kubera nababwiye ko ndi bugeye ako nyine yavuze ati ndagenda mu rugo natabibabwiye yego ndafata umwana wanjye turagenda tumaze kugenda babona bari bicaye nyine ahantu impande y'igiti babona tundaje bana no kuvuga ngo Sharon mukomere ntaki umva umwana aragenda nyina suza nyirakuru nyirakuru nyina namusuza akina n'abandi nyine bana bo muri karitsiye umva nge nano kumbaza ngo warumeze ntaki mama wo yakurebye ate yagize reaction imeze aha umva mama wanjye yaravuze noneho nyine nari nasanze mukuru wanjye yaje kubasura na muramu wanjye birangije ahita avuga ngo dore cya kirumbo kiraje izina ry'Imana mbaza ngo wisobanure nyine ya cyane nibyo ngira ngo tuganirire hangare ngo bahise nyine bajya kuzana abasaza bakuru ndababwa rero nanjye ntabwo yari njyewe yego nyine ni umuryango nashatsemo utekereza ko umuryango washatsemo ari uwakuroze nshya ni wowe wandoze nubwo babyihakana ariko nibo bandoze pe none se utekereza ko ari se nyina w'umukobwa nyina w'umusore se cyangwa banyirasenge nawe cyangwa uriya mugabo yari amamagaraga cyane ngo nyine ngashaka ngo dusubirane ngo umwana we hari n'igihe yavuze ngo yamaga indezo indezo asenya reka nkubaze yego umuntu nimba nari narabonye umuntu ucumbikira umuntu we nago wamenye ubwenge nese azagucumbikira rimwe kabiri gatatu noneho buri munsi ahora guhahira n'umwana wawe murare yagiye bitakunda ntago byakunda ahubwo kimwe bishobora gukunda usibye nyine umwe imana yatoranyije akavuga ati uyu muntu yego reka basi nanjye ngirize umuwe nese nimba uwo mugabo naramuhamagaraga uwaga guhereza indezo ni iki mva bigeza nanjye telefone itanyikura reka reka Bruno shamba bibari danje mva reka tureke ibyo ngibyo ubugeze mu rugo batangiye kukwataka bavuga bati ikirumbo kiratatse basohoye inuzi imihini ngo nisubireyo ngo nago ngo mubana ngo bakibarane bakimbaramo baranyirukankana ubwo babafashe umwana wanjye baramujyanye mu nzu ngo ngende njye kohoha njyenyine ese iyo wabonaga bari gukora ibyo ngibyo byo kugusohora mu nzu barakurwaho n'imihini wumvaga nageze mu nzu se wasava wenda aho hanze wumvaga bo bari mukuri nyine ku ruhande rumwe narabumvaga ariko urundi narabasabye basi mu mbabari tuganire yego hageze aho haza abapolisi reka reka iyo ubwo imana niyo yamfashije haza abapolisi inkoni ware waziriye wazi hazi naziriye nese n'amaguru ngira bajya kugukubita ukirukanka mwirukanka noneho birangije abapolisi baje ndababwira ati mumbabarire munyingingire umuryango wanjye tuganire ubwo rero abapolisi nabo nyine urumva ntago bari babizi noneho muri karitsiye uze mu mujyi wa ariko ni nako byari bimeze nimba iwanyu harabaye gukukanga ku butaha urumva ukihakana famiye yawe ugakora ibiki n'ibiki ubwo se urumva bari kubura kukwihakana gute umva nyine byageze aho barangije barabaturisha bamaze kubaturisha ndagenda nyine mvugana na nuza ariko nyine umuntu wa mbere yanyumvishije ni mama wanjye
wanjye ndamushimira cyane cyane ni nawe yumvishije abantu bose bari bahari agufasha kubumvisha ko utari igicibwa none wumva ni nayo mpamvu navuye mu mujyi wa Kigali mvuga ati Imana mbabarire nisange basi mama hari ahantu yagiye kuko iyo natamusanga nyine nago ngiye mba ndi tugaruka inyuma gatoya wavuye mu mujyi wa Kigali kuko wabonaga ubuzima bwari bukunaniye nabonaga nabonaga umuntu wari ucumbikiye nawe nago nakubwiye ko nari navuye kwa mukuru wanjye ndabizi ahantu nari incumbitse nyine nawe yari yanyirukanye ngo so wari bujye kohukana n'umwana nago byari bukunde rero nase mfata umwanzuro wo kwigira mu rugo umaze guca ujya mu rugo familie nayo yakwakira neza umva hari n'igihe iyo ndyamye nyine inzozi zikabisubiza inyuma ntago nongera gusinzira reka reka yongeye gutekereza ko ibyo bintu byakubayeho akuzi uzi famiye yakwanze umuryango wawe wose wakwanze sinzi ibyari byabereye mu rugo nimba ngo bari baje ngo umukuru wanjye nimba yaje ngo kugera mu rugo kunyura mu irembo niko babyita nawe ndebera ugwayo utazi ko ibyo ngibyo byo byabaye umva nimba ari satani nimba ari imana yambwiye ngo nge sinzi umva bafata bigaje bakajya bamenaho bafata mayoga bamenaho umva nari nabaye nk'inuzi baba we ntago se wicuzaga ku byo wakoze wowe ubwawe nyine nge naricujije nyine nkana basaba imbabazi nyine birangije nyine mama wanjye na warabumvisha babwira nyine ukuntu ngo yansangaga ndi kunywa amatabi ngo narabaye nk'ikigoryi nyine bigeze aho ngaho nyine ako bari banze kubyemera mama wanjye n'abapolisi nibo babibemeje neza barabaga ati rero n'ubundi ni umwana wanyu niyo mwamujugunya cyangwa mukamuta muri wese bazaba ari umwana wayo rero ikiza nuko mwamwemerera akabaganira muka akabasaba imbabazi nk'umuryango bona baranyemeye banjyanye mu nzu ngo ndagenda mbanza nkuramo imyenda ariko bayigize ubushera bayujujeho inzoga n'ibiki bayigize ubushera umva abantu bose muri karitsiye inkuru zose zagiye ari Sharon ari Sharon yego oye mumva karitse yose yanyuriye abantu bose baje bahuruye nahindutse ubushera hantu hose nayerebe ibigaje kubikomena byaba ari danje famiye yavuga ati nta kimaze nta nico watumariye n'ubundi ngo waratwihakanye ngo n'ubundi natwe nitukigushaka ubwo buzima bubayemo igihe kiza kugera urabumenyera shana bubayemo ako hashize nk'ibyumweru bitatu nyine natarumva ko nanjye ndi muri bakuru banjye ndi mu iwacu ndi kumwe n'ababyeyi banjye mva ndi kumwe n'abasaza banjye nyine nanjye nago numvaga nyine nanjye naza ahantu ndi wenda ndi nk'ahantu nazi nzi n'ubundi ko nuye nko mu mwobo no aka kabiri mfite na kejo bundi rika rika nkuri ewe mana yanjye none se kejo bundi nari narumye warashizeho narashize ubugiye mu cyaro bagufashe gutyo ufashe umwanzuro wo kugaruka i Kigali nize ngamba cya uzanya hano i Kigali ese Kigali uje kuwakora iki uje kuwashaka nde Kigali nje kuwashaka nde siko bamamagaye ninde waguhamagaye baguhamagaye mu kazi cyangwa oya ubwo sinzi ikintu nagiye kumbwira umugabo wawe mamagaye niwe mwararanye oya ntabwo twararanye ufite gahunda yo kujya kumureba uyu munsi ntabwo dufitanye gahunda yo guhura uno munsi ariko nyine dufitanye gahunda yo kuzahura ku wa mbere mukavugana mukaganira ngo hari ikintu nshaka kumbwira sinzi icyo ari cyo wose wumva witeguye kuba wasubirana n'umugabo wawe mu gihe yaba bishatse we uri tayari ubu wamaze gushyira ubwenge ku gihe mba ubwenge bwanjye si ubwo navuga ko nabukubise he
nimba navuga ko nabukubise twibuye bukiyungurura nimba navuga ko nabukubise ako nyine umva bwagiye kugiye ako nyine abakunze ba Sharon bose bumve yuko Sharon atari umwe wa kera ahubwo ari mushyashya ari mushyashya ndagira ngo tugana ku musozo ugira inama utanga ku bana b'abakobwa cyangwa se ku rubyiruko cyangwa se ku muntu wese wihakana famiye ye yishingikirije ikintu nyashya noneho ku kintu cya famiye cyo ku kintu cya famiye mana kintu cya famiye cyo ntihazagira umuntu yongera ku kirote kuko ni ikintu noneho nge nabifata nga burage ariko nabonye ko famiye atari yo gukinisha abana babikora ubu ngubu n'iki bababwira ikintu nababwira rero urubyiruko ruri hanze aha ikintu nababwira bamenye aho bava nibazamere nka Sharon wa kera atarazi yaturuka niyava niyaje kihakana nyina akamukorera ibyo namukoreye nawuze nabasaba yuko bakwitwara neza bakagendera mu nzira nziza burani y'umuntu agendeye mu nzira nziza n'Imana iramufasha kandi na buriya Imana iravuga ngo nzafasha umuntu wifashije rero utifashije nayo nta kintu yakumarira rero ikintu cyo nabagiraho inama nuko ikintu cya mbere cyo batajya bihakana amafamiye yabo kuko nicyo kintu cya mbere gikomeye ni nacyo kintu cya mbere cya kabiri nicyo kwihesha agaciro nakindi uburicuza ku byo wakoze byose cyane ndicuza ndagira ngo ugire ijambo bwira abantu badukurikiranye bagufashe nabi ku bikorwa byose wakoze umva bamba barire pe ikintu cyo nababwira bamba barire navuze ibiterekeranye nkora nyine ibidakwiye hari naho nashatse kwiyahura mbona ubuzima bwacanze ariko mbijeje yuko ibyo bitazongera ntangiye ubundi buzima bushyashya mbese naranabutangiye nuko nyine shaka ndagushimiye kubwo umwanya mpaye tukaganira Imana iguhe umugisha kandi ikomeze intambwe wateye mbanje no nawe kugushimira pe urakoze nyashya uri umuntu wita ku bantu uri umuntu utajya wirengagiza ikintu cyo nabigusabira Imana izabikwibukireho kandi uri umuntu utanga urugero mu bandi mu banyamakuru bose navugishije niwo wanyumvishije n'ejo niwo wanyumvishije iyo ikintu nakubwira cyo urakoze cyane Imana ijye gumisha tusangire kabisa so komera kandi komere neza mu nzira utangiye yo kuba umuntu ushimwa n'Imana igihugu ndetse n'umuryango yego wirengagiza hashize ahashize ntago ari habi kuko ahashize hacu hadufasha kubaka ejo hazaza yego abenshi twubakira ku bikomere cyangwa se twubakira ku byo twaciyemo muri past sibyo rero ntusubira inyuma kandi ntucike intege aya komeza ujye mbere naje kandi wite kuri famiye yawe mva nagataro nzakazunguza umva nta muntu uzongera kumva nta muntu uzongera kumfata uko bitari sawa turagushimiye kimira n'umuntu wese wari udukurikiranye musengere Sharon ku nzira atangiye buriya iyo umuntu atangiye nzira nziza satani arushaho kumwegera ufite ikintu cyo kumfasha nabo ya ufite ikintu cyo kuba yamufasha yamufasha ibintu bikagenda neza cyane sawa rero Imana ibahe umugisha Bye bye.